nta banga ribirimo ni nkaho ari Sonko abaturage batoraga ariko bagatora Faye mu izina rya Sonko. Ntabwo byaba byihuse kuba akirahira gahitamo umwanya nkuriya, ntabwo wenda muri yavuga ngo bigendanye n'amarangamutima yuko babanye mu ishyaka yuko bafunganywe, kandi ibintu by'amarangamutima iyo bije muri politiki hari igihe bitarangira neza. Sonko nabwo arashaka kuba perezida rwose mu mutwe wora bishaka arabizi, kuko yagiye muri politiki no muri politiki arafite amashaga agarenza ya Faye. Rero umuntu ugiye muri politiki kuriya ntakindi washaka, washaka kujya kuri iriya ntebe y'icyubahiro akaba perezida irenze izindi. Yego, irenze izindi inaziyobora inazitegeka. Kwanza twagiye tubona ingero z'abantu bagiye bakorana muri ubwo buryo bakanagerana ku butegetsi. Abantu baribuka cyane mu minsi yashize bya Bunyoni no mu Burundi ba CNDD-FDD na narishimiye. Hari n'abantu bavuga ibya Compaore na nuriya mugenzi we Sankara. Hari abantu bagenda batanga ingero zitandukanye. Urabona ibi bintu byabo byo bizaramba? Hari n'abavuga bati uyu muhungu akoze ikosa, uyu muramugize premier ministre n'ibiriya mu ko n'undi bafite majorite muri bazagira majorite muri bafite majorite muri parlement. Atubwire nibiri yaba perezida wa parlement, ko ya perezida wa parlement kugonga na perezida biragoye. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquid. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife, icyizere cy'ubuzima. Gaston uriwe neza? Ngariwe Jado. Yego, Gaston Munyabugingo muramumenyereye, dufasha mu busesenguzi nuko muri iyi minsi bitewe n'inshingano zitandukanye zitamworoheye tutagipfa kumubona nkuko tubyifuza, ariko nizere ko amahoro cyane Gaston. Ndamahoro ntacyose. Hanyuma mu minsi ishize nibwo twabonye muri Senegal Macky Sall abanza gushaka kwegezayo amatora, hanyuma Inteko Ishinga Amategeko irabimwemerera, ariko urukiko ruza kubitesha agaciro, ndetse nyuma y'ibiganiro ashyiraho itariki ntarengwa amatora agomba gutegurirwa. Gaston, kari akantu twakwita nk'agatotsi kari kaje muri demokarasi ya Senegal, uwo gasobanura ute? Agatotsi karagaragaye byo karagaragaye, ariko nanone kagaragaje ko Senegal ari igihugu cyihagazeho. Ibyo tumenyereye muri Afurika ntabwo ibyabaye muri Senegal twabibona ahandi. Ubwo nyine ibyo perezida yifuje nibyo byakomeza, ariko Senegal byagaragaye ko ari igihugu gitandukanye n'ibindi bihugu byinshi bya Afurika, kuko babisohotsemo neza iby'Inteko Ishinga Amategeko yemeye, urukiko rurabyanga, hanyuma barakomeza amatora kandi babisohotsemo neza nta maraso amenetse menshi, nubwo ntihatabura ibyangirika mu mivumo nk'iriya, ariko biba ari bikeya. Abantu bahitamo kutabivuga ugereranyije n'iby'ahandi uko biba bimeze. Navuga rero ko agatotsi kari kabaye nyine uburyo Macky Sall yashatse kubyitwaramo, wenda nawe agiriwe inama n'abandi burya haba ari wenyine, bashobora kuba ari abanyamahanga cyangwa ari abo bafatanyije mu butegetsi ndani, cyangwa ari nawe wabitekereje kuko yari yabitekereje. Ariko navuga ko nabyo byagize uruhare mu kugaragaza ko Senegal ari igihugu cyihariye. Uko tumenyereye ibindi bihugu bya Afurika ntabwo abandi bapfa kubisohokamo nk'uko Senegal ibisohotsemo. Urabizi ko bakiva muri iyo crise ni nabwo Ababa Sonko ndetse na Diomaye Faye barekuwe n'urukiko. Hanyuma mu minsi icumi amatora arateguwe bahise bayatsinda. Ni ibintu bitunguranye cyane. Yego, biratunguranye kuba abantu bavuye muri gereza bamazemo igihe kigera hafi ku mwaka
bagahita bategura amatora gusa mu matora nyine Usman Sonko ntabwo ari yemerewe kwiyamamaza kubera we amategeko aramuzitiraga kubera ko yahamwe n'ibyaha byaba ari ibyaha bya politiki cyangwa ari ibyaha by'ukuri ubundi ibyaha byaguhamye wabihamijwe n'urukiko wabihamwe ibindi byaza nyuma ariko kubera ko yahamijwe ibyaha n'urukiko ntabwo yari yemewe kwiyamamaza mugenzi we rero Faye cyangwa Faye uko bamusoma izina ryo rivuga muri Senegal twe twakumira kurivuga mu Kinyarwanda nka Faye nyine nkuko ryanditse niwe we yemewe nyine aza mu mwanya wa Sonko kandi abari na utsinda amatora biratangaje yuko abantu basohotse muri gereza ariko ukurikije uko imyigaragambyo ari imeze n'umukaru hari ubona ko abaturage aribo bashaka donc ririya shyaka rya le parti south africain du Senegal n'ibindi bongeraho byinshi ubona ko aribo abaturage bashaka rero basohotse n'ubundi ukareba uko bakiriwe ukareba uko abaturage babyishimiye byari inevitable ko aribo uzatorwa azaturuka muri iryo shyaka byaragaragaraga wabonaga umwuka uhari w'abasenegal cyane cyane urubyiruko abakiri batoya ukabona ko aribo bashaka gusa yewe uravuga uti bano basore batoya simbita abasore batoya nyine nuko ariko abandi bantu babyumva wenda Faye aracyari moto ariko nawe muri imyaka 44 se abaperezida benshi dufite muri Afurika bagiye no ku butegetsi bari munsi y'iyo myaka benshi nuko wenda uyu munsi tubareba twabona ayo bakuru ariko benshi baba baragiye hore munsi y'iyo myaka imyaka 44 myinshi cyane n'i Burayi na Obama yagiye ku butegetsi ngira ngo atayigejeje n'ahandi mu bihugu byateye imbere ni bakuru iyo umuntu avuga ngo n'abasore wagira ngo bafite imyaka 20 na cyangwa 30 ibyo byo gusa baracyari batoya nanone bagereranyije n'abandi baperezida basanze mu nshingano nabyo wenda bifite icyo byahindura cyangwa bikaba byarabahaye n'amahirwe y'urubyiruko rushaka impinduka rwo gufata abantu bakuze bamenyereye politiki ya Senegal bashobora kuba baratuvangiye reka dushake abandi bantu ahubwo igishya aba bantu ni abantu icya mbere bafite ikintu cy'ubuvandimwe n'ubucuti ikindi cya kabiri ni abantu batamenyerewe muri class politiki ya Senegal yego Sonko yari umukandida n'umuntu ushize mu 2019 ahanganye na Macky Sall ariko usanga atari abantu wavuga ngo bigeze kuba abaminisitire ngo bigeze kuba reba nk'uyu ubaye perezida ngo bigeze kuba ministre ngo bigeze kuba we na politiki ntazwi cyane ngo na Sonko we yaramenyekanye cyane ariko ni abantu ubona rwose class politiki vuba wenda yabaye ministre yabaye ambasaderi yabaye nde n'ibintu batabayemo wavuga rero ko muri Senegal hagiye kuza amaraso mashyashya abantu banavukiye muri famiye zitakomeye cyane ariko muri Senegal naho bafite umwihariko wo kugira abantu bibikomerezwa babakire bibikomerezwa muri politike bamaze igihe muri politike ariko bo usanga bazaba ari abantu rwose bavuye muri rubanda rusanzwe ndavuga bavuye muri mu baturage basanzwe rwose urebye ngo ntabwo ari abaturage basanzwe cyane ariko ntabwo ari abantu none bavuga ngo bavuka mu miryango ikomeye izwi babaye mu myanya ikomeye oya nicyo wenda mu minsi ishize nibwo abantu bibazaga batese Sonko namara kurahira Diomaye Faye azamwifashisha ate bamwe batazashyiraho umwanya utari usanzwe wa vice perezida abandi batazamugira minisitiri w'intebe nabyo turaza kubigarukaho ariko umubano wa Sonko na Faye hari amakuru y'ingenzi abantu bakwiye kuwumenyaho ingenzi nta yandi ni uko barabanye muri iyo shyaka rya le patriote africain du Senegal yego bari banyemo umwe ari we bosi wundi n'uwa Sonko niwe wari nyiraryo niwe wari umuyobozi waryo n'ubu ngubu kuko ugiye no kubitangazamakuru wasanga ariryo bavuga ko perezida uriho arisohoka mu rwego ryasheshwe ariko ubu ngubu iyo yagiye ku butegetsi baranisubizaho byanze yo kunzira byumva rero babanye muri iryo shyaka bakoze n'akazi kamwe ku bintu byo byaba inspekitori b'imisoro bashinze ikintu kimeze nk'ishyirahamwe ryo kurwanya ruswa n'abantu bahujwe n'akazi bwa mbere bahuzwa n'imitekerereze bahurira
bashaka gushyira impinduka za politike zijyanye no kurwanya ruswa no kunyunyuza ubutunzi bw'igihugu bese batangira nk'abativiste gutyo ariko babishuti barakorana n'ubucuti rwo gukorana amakuru mfite ntibasangiye ubwoko ntibakomoka hamwe ntibasangiye umuryango ariko bigaragara bagize uburyo bumvikana no kugira ibitekerezo bimwe ari nabyo byiza bundi muri politike ubundi abantu bagombye kumvikana kubera ko basangiye imitekerereze yenda gusa wenda ishobora gusa n'ijana ku ijana ariko yenda gusa kuruta uko abantu bahuzwa n'inkomoko yabo aribyo nabyo tukunda kubona ahandi henshi bo rero bahujwe n'imitekerereze yenda guhura ku buryo bwo kumanaginga Senegal uburyo bwo kuyobora Senegal n'uburyo Senegal yatera imbere bo bakabibona kimwe barabiharanira rero bajya mu ishyaka rimwe bagira gute bagira no guwafungwa of course bataregwa ibyaha bimwe ariko nyine bose ubona ko ari impamvu za politiki zo gushaka kubigizayo bikaba rero birangiye aribo ibyo baharaniye wenda bazabigeraho reka dutegereze turebe nabo bashobora kuba wenda aribyo bavugaga ntahari cyari kare kwemeza ko hari icyo ibyo baharaniraga wenda hari abagera ku butegetsi ibyo baharaniraga tugatungurwa no kubona le contraire ahubwo tukabona ibyo tutitari twiteze bageze ku butegetsi bafite ingufu ubu nyine bagiye kuyobora Senegal atoye ko ibyo baharanyaga wenda bazabigeraho mu kanya turagaruka gato kuri Sonko ndetse na Faye ariko uravuze uti nta experience muri politique ubona uyu Diomaye Faye watowe afite none bizamworohera kuyobora Senegal se cyangwa Senegal ntabwo ari igihugu bigombera ko ari Karinija ufite wenda experience muri politique cyangwa wenda bigombera ko ari umuntu witwa Gaston wari usanzwe uzwi muri politique Senegal yo itandukanye n'ibindi bihugu kuko ifite inzego zubatse kandi ziri strong cyane zikomeye urugero ni nkaho nawe uvugiye yuko Macky Sall bitamworoheye gukora ibyo ashaka gukora inzego zimwe zikaba bibangamira ariko buri gihe perezida ni umuntu ugomba kugira imitekerereze ireba kure agaha igihugu umurongo kuko uruhare rwa perezida buri gihe ruba ruri imbere uruhare rwa perezida nk'umuntu ushobora kungana n'urw'izo nzego uko zingana ubwazo kuba rero azabishobora yabishobora rwose ntabwo kuba tutabiye tumubona ari premier ministre cyangwa ari ministre runaka cyangwa ari umudepite cyangwa ari ambasaderi ari umuntu mbese wavuga ngo ashobora kubishobora rwose ndetse ashobora no kubishobora akarusha abandi ibyo ntabwo ntekereza ko byaba ikibazo gusa nyine abamufiteho ikibazo bamunenga bamwe baravuga atari ku muntu hari n'abavuga ko ari mutoya mu myaka ariko ngewe icyo kibazo cyose nkifite kuko abenshi ugiye kureba amateka yabo babaye abaperezida bari no munsi y'iyo myaka kandi barabishoboye nabo byananiye sintekereza ko byatewe n'imyaka gusa anyway nta kibazo ntabwo navuga ngo kubera yuko adafite uburambe mu bijyanye na gestion y'igihugu wenda ngo abe yarabaye guverineri w'intara aba yarabaye iki ngo nta gihugu kizamunanira icyiza nuko azagira abajyanama beza akajya nawe akumva nawe kuyobora igihugu birimo utuntu twinshi ntekereza ko nawe ubwe ku rwego ariho yabitekerejeho kandi azagira abajyanama azagira abo bakorana ntabwo azabikora wenyine ntabwo ubona ikindi noneho Senegal ntabwo ari igihugu giteye nk'ibindi tumenyereye cyo gifite institutions zubatse azakorana nazo azaziyobora mu buryo buteganywa n'amategeko ntabwo Senegal ari igihugu wabyuka ngo uhindure itegeko uko wishakiye bikorohere ibintu rero birubatse kugeza gukwera kuri Leopold Sédar Senghor kuza kugera uyu munsi kuri uyu Faye nyine ubona ko bagize igihugu habaye ikintu cya continuité inzego zikaba zubatse neza ntabwo bigeze bagira ikintu cyo gushwanyagurika cyane na demokarasi yabo barayubaka kuko mu matora yabo ngira ngo ntabwo yabimenyerewe ko tubona amatora perezida uriho atari kwiyamamaza Macky Sall banza ari we ugiye atari kwiyamamaza kandi ari Macky Sall yatsinze wari perezida uriho Abdou Diouf ugasa uko agiye mu demokarasi
donc Abdoulaye Wade yasimbuye Senghor Abdou Diouf asimbura Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade yasimbuye Abdou Diouf hanyuma ntuze Maxar asimbura Abdoulaye Wade uyu ngwe yasimbuye Maxar kubona ko muri Senegal ahantu opposition ishobora gutsinda amatora mu buryo bworoshye gutya nta ni ikigaragaza ko ari igihugu cyubatse mu buryo bwa demokarasi ntabwo rero mbona wenda azagira ibibazo bidasanzwe bibinabaye byaba biturutse ahandi ntabwo byaturuka ko adafite experience mu miyoborere cyangwa se nk'uko umwe bivuga ngo akiri mutoya ariko cyo kwa mutoya nta muntu imyaka 44 mutoya ibyo ntabwo tuburira uti bahuje ibitekerezo bahuza umurongo wa politike nuko bumva ibibazo by'igihugu nuko byakemukamo ndavuga Sonko na President Faye ariko ntabwo byaba byihuse kuba akirahira gahita muha umwanya nkuriya ntabwo wenda muri yavuga ngo bigendanye n'amarangamutima yuko babanye mu ishyaka yuko bafunganywe kandi ibintu by'amarangamutima iyo bije muri politike hari igihe bitarangira neza yego icyo cyo nicyo n'abantu benshi barabyibaza bahanamwe bakanavuga ko ari amakosa akoze gusa twa tubyiteze twumvaga n'ikitari cyo yakimuha twa tubyiteze kuko muri campaign wowe nyeko Sonko yamuhabaye iruhande kandi no kuba Faye atowe nta bangara birimo ni nkaho ari Sonko abaturage batoraga ariko bagatora Faye mu izina rya Sonko ibyo ni ibintu bita n'uyu munsi Faye yabaye umukandida kuko Sonko atari yemewe we amategeko yamuzitiraga ko yahamwe n'ibyaha iyo bisa ngo Sonko araniyamamaje we na mirongo yari amajwi Faye yabonye ishobora no kuyarenza wenda ho make ariko n'ubundi gutora Faye ni Sonko abaturage basaga naho batora ni buzwi niwe populaire rero ntabwo kuba yamuha umwanya ni ibintu rwose umuntu wese yabonaga bagiye gusura bakimara gutsinda amatora bagiye gusura Perezida Macky Sall barajyana mu modoka imwe ukabona ko rwose ni ukumushimira kuko ubu perezida ni wo bukesha mu yandi magambo hatowe Sonko mu izina rya hatowe Faye mu izina rya Sonko rero ni nko kumushimira niwo umwanya nicyo yabona yamuha ikibazo ni ukwibaza se bazakorana neza babyumvikaneho ntibibe nk'ibyo twagiye tubona ahandi nicyo umuntu yakibaza yego wabigarutseho umuntu ati kakanya imikoranire popularite experience ya politique ni ibintu amurusha kuba yaramubereye perezida mu ishyaka ni ibintu Faye atagezeho hanyuma twagiye tubona ingero z'abantu bagiye bakorana muri ubwo buryo bakanagerana ku butegetsi urabantu baribuka cyane mu minsi yashize bya bunyoni no mu Burundi ba CNDD-FDD na narishimiye hari nabantu bavuga ibya Compaore na nuriya mugenzi we Sankara hari abantu bagenda batanga ingero zitandukanye urabona ibi bintu byabo byo bizaramba hari cyari kare kwemeza ko bizaramba kandi abafite impungenge ko bishobora kutaramba ndabumva dufite ingero nyinshi z'abantu babararukanye ariko bamara kugera nko ku butegetsi ntibabashe kubyumvikana kubibanamo neza no kubyumvikanaho ikishobora kuba ni kimwe hari ibintu bibiri bishoboka bashobora kumvikana bakabibanamo neza icyo gihe birasaba ko buri wese aba asaje aba amenya ubwenge agira ubwenge agira umutima nama umugira inama Sonko ntiyumve ko akiri bose wa Faye nk'uko yahoze ariwe kuko hari igihe yavuga ati mwana we ndanakuruta mu myaka ni nanjye waguhaye perezida yatabagese wari bugereho kandi umuntu iyo yicaye kuri ya ntebe yitwa perezidansi rwose uko niyo waba uri umubyeyi we niyo waba waramwigishije niyo waba waramuyoboye ni urayoboka byanze bikunze kuko niwe head of state ibyo rero Sonko natabyumva gutyo ngo uri head of state yumve ko agomba kumuha amabwiriza president premier ministre ni umukozi wa perezida abyumve gutyo kazaba gashaka kujya yumva yuko ni njyewe ukunzwe mu ishyaka ryacu ni njyewe bakundaga n'undi wa perezida kubera njyewe agashaka mbese ngo Faye aba agakingirizo ka Ousmane Sonko akabyumva gutyo umuriro ushobora kwaka ikindi nanone
Fly nawe agomba kwicara zi neza ko Sonko ariwe wamukoreye iyo deal nubwo Sonko atabyitwaza ariko wawundi nawe akaba abizi ati Vandimwe yatabaho wese nawe akamwubaha nta akamworohera bagakorana neza ariko Gaston nkaho ngaho iyo habayemo nko kuba premier ministre atakumvikana na president n'impanga ntabwo rimwe na rimwe zumva ibintu kimwe kandi hari byinshi ziba zisangiye bitewe n'uburyo wenda tuvuga zivukamo kutumva ibintu kimwe nibishobora kuzamura nka complex d'inferiorité cyangwa de supériorité kuri rumwe muri izo mande wenda byazamukiraho yego nicyo kibazo nicyo navugaga ntabwo bagomba kutumva ibintu kimwe premier ministre n'umukozi wa president ntabwo umukozi atumva ibintu kimwe n'umukoresha rwose kuko batabyumije kimwe fire ahita mwirukana kuko niwe umuntu umwe n'ubundi yamunumye perezida kwirukana premier ministre ni nkuko umuntu yirukana umukozi umushoferi yangaje rwose ni ibintu byoroshye ntabwo bizamusaba ibintu binini byamusaba ibintu binini cyane amwirukanye nanone hagahita avuka ikintu gikomeye mu ishyaka ugasanga ejo bundi amatora mu myaka itanu igiye kuza mu matora noneho faye ahanganye na Sonko nanone faye kuko abaye perezida mu myaka ibiri itatu aba amaze kwiyubakamo ingufu nawe aba amaze kugira abantu be ugasanga batangiye na bya bindi bavuga ngo bazageraho byo kugira Senegal iri unified iri iteye imbere itarimo ruswa ububanyi n'amahanga butarimo agasuzuguro k'abafaransa nk'uko babivuga ibyo byose ugasanga birabananiye kubera ko bagiye kurangarira mu guhangana icyo ni ikintu bagomba kwitwararika buriya bashobora kwicara bagakora deal neza kuvuga toke nka faye akaba umwana mwiza akavuga ati rwose ni wowe wankoreye umuti utunyeshera kuri ino ntebe y'icyubahiro ni wowe utumye mba uwo ntari buzigere mba we ndabizi ndabyemera umwana wa mama ba minisitiri w'intebe imyaka itanu ubutaha nzaguha nanjye nkwamamaze we perezida bakabyumvikana rwose ubutaha mu myaka itanu gusa akaba ariyo faye akora akaba perezida nta kibazo Sonko akamwumvira mu myaka itanu ubwo buvandimwe babushoye baba bakoze ikintu cyiza cyane niba atabushobora bazashwana nta cya gatatu kizabaho niba atabasha kumvikana kuko ntekereza ko Sonko nawe arashaka kuba perezida rwose mu mutwe we arabishaka arabizi kuko yagiye muri politike no muri politike yari afite amashaga agarenze aya faye rero umuntu ugiye muri politike kuriya nta kindi washaka kujya kuri iriya ntebe y'icyubahiro akaba perezida irenze izindi inaziyobora inazitegeka kwanza rero nabikabye iyo nyota agashaka kugaragaza no mu myitwarire ye agashaka kugaragara ko ari uri hejuru keretse mugenzi we nabyakira hari abantu buriya biyoroshya bakabinganzwa pe bakavuga ati nta kibazo icyo gihe byaba ari amahoro ariko abikoze mugenzi we akavuga ati kasha urimo ni iki ntabwo ni njye perezida bahita bashwana bagatandukana Sonko popularite aracyayifite ariko faye nawe yabaye perezida umuntu ubaye perezida rero burya ariwe ufite usinyishije ikaramu yonyine yitwa perezidanse ntabwo mu gihe gitoya n'ababa yagize ingufu niyo batazifite ari umuntu uri strategic mu gihe gitoya yaba yamaze kuziyubakamo ugasanga rero bagiye guhangana ubwo muri 2029 ngira ngo ubwo amatora aribwo azongera ugasanga noneho nibo de deux parties zihanganye cyane abantu bahoze bafite imyumvire imwe ugasanga ahubwo imyumvire yamaze gutandukana reka tutegereze nta kintu umuntu yakemeza kishobora kuzabaho gusa byombi birashoboka icyo umuntu yakifuza njyewe nakifuriza bombi na Senegal n'abasenegali muri rusange ni uko bakumvikana bagiye ku rugamba hamwe ntibazabe nk'abandi bose bagiye gukunda bagiye ku rugamba hamwe ariko bamara kugera aho bagera ugasanga ahubwo bahindutse abanzi babi cyane icyo kintu yo posibilite y'uko bashobora guhinduka abanzi bakaze irahari bagomba kwitwararika bagomba kumenya ko bihari bakabyitwararika bakaganira bakajya ibyo bumvikanaho muri iki gihe nyine perezida arahari premier ministre akamwumvira bagakorana neza baba ari ukuzasimburanwa ubutaha bakagira uko biganiraho kandi bakabyigendamo neza gusa biragoye ko kamere muntu iteye abari kuvuga ko hano bavuga bati uyu muhungu akoze ikosa uyu muntu amugize premier ministre ni buriya ko n'ubundi bafite majorite muri bazagira majorite muri bafite majorite muri paroma ati buriya ni buriya aba perezida wa paroma ko ya perezida wa paroma kubungana na perezida biragoye
nta bo nabyo birashoboka ariko ntagari cyane kuko president wa parlement abadiringa n'abadepute be n'amategeko n'ibintu biraho ariko atari muri executive rero kuza muri executive akamwungiriza kandi yarahoze ari boss we ari nawe wavuga ngo niwe wamushyize imbere mbese nawe wabibona mu maigrize wabibona mu mashyaka ya politiki wabibona mu muri za abantu bose bazamukanye bagera hejuru ukabona barashwanye n'ibintu niko kamere muntu byo ubundi ibishoboka cyane nibyo nuko bashobora kutazumvikana kandi bakarangiza babaye abanzi ibyo nibyo bishoboka cyane ukurikije uko kamere yanduye ya muntu iteye gusa imana izabibarinde nta kindi none yavuga na Senegal irushaho gutera imbere irushaho kuba icyitegererezo muri politiki zirimo mucyo zirimo ubusirimu nk'ibi bakoze rwose kudosha po ntagari ibintu abantu bamenyereye ntagari ibintu bamenyereye Gaston reka tugaruke gato ku mukino wo kwigizayo Sonko hakazamuka uyu Faye uwo ni umukino wagizwemo uruhare nande agamije iki ashaka ko bizagenda bite kuko kwigiza ku ruhande Sonko ukavuga ko atemerewe kwiyamamaza nkuko mu kanya gato wabigarukagaho wenda ku bintu bya politike biraho ngaho hari icyo waba gushaka gukinga kugira ngo Faye ari uzamuka je simbibona ko uwigije Sonko yigije yo Faye Sonko niwe Makisari yatinyaga ndavuga kwegeza yo Sonko ariko uzamuri karita yitwa Faye n'ubundi datandukanye na Sonko nta shwa bari bafite haguma kuzamuka undi muntu muri yashaka iwe yagomba kuboneka ahubwo ntabwo abantu batekereje ko Sonko nigirayo uriya mugabo muri mu ishyaka rye ryari ku butetsi ya Makisari ashobora gutsinda Faye kuba Faye we n'umwana mutoya na ntazwi nta popularite afite nitwigiza yuyu diriza birangiye uravuga amaduba amaduba donc ntekereza ko uwabikoze yumvaga ko cyambere tureshye no kujya wenda mu marangamutima y'abandi Sonko kuba ibyaha byaramuhamye byaba ari ibyaha baringa byaba ari ibyaha by'ukuri iyo ubihamijwe n'urukiko mu matora we ntabwo yari yemerewe wenda ubu perezida uriho azashobora kuzamukuraho ubwo busembwa cyane ko ari umuntu ushobora kumukuraho ubwo busembwa ndahereko yamugize premier minisitiri byarangiye ahubwo byarangiye n'ishyaka bari bashesheje riragarukaho byanze bikunze rigaruka rinayoboye noneho rero kuba atari yemerewe ubundi kumwigizayo ni ukumufunga no kumuhama ibyaha icyo niko kumwigizayo kwabayeho ariko na Sonko yarafunzwe nubwo we ibyaha bitamuhamye Faye nako Faye yarafunzwe nubwo we adamwa ibyaha n'urukiko rero kumwigizayo byabaye ariko byari muri gahunda yo byaragaragara ko azatsinda amatora pe byaragaragara kuko bariya bo babona ibintu kare baravuga ati uyu muginga 2024 azatsinda amatora kubite prison tumuhamye ibyaha tumwirimine kuri sene politike n'ishyaka ryabo turi kure yari yara Makisari yari yabirangije rero cyangwa nakuri Makisari nta nibanga ririmo yari yabikoze kabisa yari yabikoze ndetse yari yanabikoze gihanga ariko ntabwo yigeze atekereza ko abaturage nicyo kikwereka ko hariya abaturage nibo bene ubutegetsi abaturage kandi iyo ari bo bene ubutegetsi wakoze amakosa uramuhana nta bundi urya buryo abaturage bagira bwo guhana uwakoze amakosa nka perezida wabo batabinyujije mu matora iriya myivumba gatanyo rero nicyo cyabaye arabibona n'abajya inama nicyo akamubwira ati Senegal igiye kumuyonga kuri ibi ngibi icyo nshimira na Makisari nuko yabaye sage yabaye wise cyane aravuga ati okay uko bigenda nta yindi shuwa afite reka mbare kure ariko aravuga ati ubura nimba afungura nanone Osman Sonko ntabwo yemerewe gutora nta yindi nzira byacamo nta kundi reka batahe amatora be n'undi amaduba araba perezida we n'intekerezo ko ariko yabitekerezaga Sonko baba propose Faye abantu batangiye bavuga ati umuntu se utazwi wabaga muri prison umaze amezi 12 muri prison utazwi udafite kuri serivo uyu ntashobora gutsinda amatora abantu baratunguwe rero ariko muri campaign ibyo byaragaragaga abantu baratunguwe wenda ariko na campaign ubwo iminsi mike cyane byose byari bigamije kwigizayo barano na campaign igihe gito rwatabo uyu muntu utazwi wenda atari bumenyekane n'iki ariko burya abaturage
barambiwe akajagari barambiwe ibintu bifutamye iyo bari conscient ni minota ingahe bakubagashira ibintu mu buryo eh ukiza nuko ari bafite inzego zihagararira byacu by'umuturage bikakunda nicyo kiza cyaho ahari muri Afrika ho president uriho ni sitting president byo yashaka byaba nta no kwirirwa abantu babi discutaho ariko nka Senegal urabona ko kibaye bigaragara ko bafite inzego yaba inzego z'umutekano yaba inzego z'ubutabera yaba inzego izinego zose ziba zihagarariye abaturage ku buryo ibyo bintu bitapfa gukunda nk'ibyo Macky Sall yashaka gukora reka tugaruke gato gatoya ntabwo navuga ko ugijeyo Sonko yashaka kuzamura Faye ntaho ya nundi Faye azamuwe na Sonko byakozwe n'abantu bo mu ishyaka ryabo bavuga ati wowe ntibikunda ariko uyu nguyu niwe wari wenda deuxième personnalité tekarwe tuzamura tumuje nyuma twese birakunda rero bikunda muri ubwo buryo baratungurwa bose barabona birabaye ikindi rero bagomba kwitondera muri ubu buyobozi bwabo batangiye bano bagabo babiri nuko nkuko bizwi barafunzwe ibivugwa cyane nuko barenganyijwe byari ku mpamvu za politike kugira ngo babigizeyo bagiye ku butegetsi bari bwo gisohoka muri prison kama muri ibyo bintu rero umuntu aba yahuriye muri ibintu byinshi ikintu bagomba kwitwara reka no kutihorera no kutanabigerageza kuri sisiteme nyine yabakoreye ibyo bagomba kubyitwara reka nuko ari abantu batumva ururimi ndi kuvuga cyangwa abantu ntanagiraho ngo ngire inama bagomba kubyitwara reka bakagaragara nk'abantu kabisa bitateye n'ikibazo ikosa abantu benshi bakunda kugira nuko bagera ku butegetsi ababahangayikishije n'ababahemukiye bagashaka kubishyura ni ikosa rikomeye cyane rishobora gutuma nabo batakaza ubutegetsi mu gihe gitoya ni ukuvuga ngo ababahemukiye nimba ariko byagenze koko ubwo ngomba nirinze kuca urubanza ariko bagomba kumenya ko nimba bageze ku butegetsi kuko nyine batowe n'abaturage bakaba bageze ku butegetsi birengagize le passé yose uko yakabaye yabahangayikishije bumva amezi cumi na kumwe utari n'umuryango utari n'umudamu wawe dore ko mwafite na babiri utari n'inshuti zawe hari n'uwakugirira nabi cyangwa ariko ufunzwe hari n'uwakujomba umugerere gamaye nuko ibyo byose babyirengagize nk'aho bitanabaye niyo challenge yindi izagaragara ko ari abantu bafite maturite bafite gukura muri politike no muri leadership naho batagikoze icyo bagashaka kwihimura kuri Macky Sall na systeme ye ntabwo baba bari kuzana bwa bumwe bw'abasenegali yanavuze muri discours ye ahubwo baba bari kurushaho gucukura icyobo kinini cyane gitandukanye abaturage ba Senegal cyane ariko ibyo abantu bakomeye nk'abaya bakora bigira ingaruka ku baturage rero ni babi intwari babifura bagaragaza ko rwose nta mutima mubi bafite ku byababayeho niba bitari byarakubarenganya nk'uko bishingiye ku mpamvu za politiki nk'uko babyivugira na yo opinion international nuko byari bigamije kubigizayo ariko bazabifura ntibazagaragaza akantu na busa gatoya ko ushaka kwihimura no kwihorera Gaston byaba bifite aho bihuriye se n'abatangiye kuvuga ko Macky Sall ashobora ngo guhungira muri Maroc cyangwa kujya kwiberayo wenda yaba nawe ari gutinye ko bano bagabo bashobora kumwihorera n'umuntu yabitinya ibyo bakoze na erega yabikoresheje intebe yari yicayeho uyu munsi bicayeho n'umuntu yabitekereza ariko jyewe ndibo namwegera nkamuhumuriza nkamubwira nti vous avez été le chef du pays na turabikubahira bakamwubaha bakamwaka ko kugisha inama bakamworohera bakamurira mu mutima kuko bifite icyo birema mu buri bwa bumwe bw'igihugu nawe tekereza nk'uyu munsi twumvishe ngo Macky Sall yahunze uza abantu baba bamwemera muri nyuma uko bangana ni benshi ntabwo ari byiza ko twakumva ngo Macky Sall yahunze rwose byaba ari umuvumo pe icyo bagumye gukora rero ubungubu nibo bafite ijambo nibo bafite ubutware nibo bafite iki ni ukumwegera akamubwira ati muzehe humura turi kumwe yewe ntibanavuga ibyo bintu byo kubafunzwe ntibanabikomoza bakabyihorera rwose bakamubwira bati turi kumwe wayoboye igihugu tuzatukugisha inama mu gipindi nyine ka diplomasi politike diplomasi ni igipindi icyo gipindi bakagikira mu buryo burimo ubwenge kandi bakamworohera ntibamugirire nabi na sisiteme ye kuko rigaragara ari Macky Sall wabambitse amapingu rigaragara ari Macky Sall
wabunyishije muri prison abo bose ejo utazumva ngo umuntu yagiye ngo muri prison arimo ngo ngo yafunze wena ngo wayoboraga ngo agize gute ibintu nk'ibyo no bose bakabifura kuko ku isi ibyarangiye byarabaye wenda nibyo bitumye uwo perezida erega hari n'igihe hari inzira Imana iba yaguharuriye kugira ngo zikuzamure nyine akubebera Imana wenda ibi ntago bari ibitekerezo bya buri wese niko njye byumva ariko izo mpamvu zabayeho wowe uri no kwita mbi zishobora kuba ari nazo ahubwo zabaye springboard ni yapine muri siporo umuntu akandagiraho akinaga mu kirere hari igihe byaba arizo zabaye impamvu zo gutuma aho ugera n'aho ugeze ku bwanjye rwose bano bagabo bazabifura ntibazashake kwihorera ku butegetsi bwashatse kubigizayo bazabikora n'umutima w'uri mu bwenge n'ubushozi naho batabikoze ibi batubwiye muri speech zabo ko bashaka kugarura ubumwe bw'abasenegali senegali ikaba igihugu kimwe gikorera hamwe bazabitsindwa rwose byo bazabitsindwa ku munota wa mbere reka tugaruke gato kuri kara karere k'uburengerazuba bwa Afurika hamaze iminsi havugwa ibintu byo guhirika ubutegetsi abantu barabizi cyane muri biriya bihugu bya Mali na za Burkina Faso na hehe ariko abafaransa nibo babiri bafite kano gace ka Sahel n'ubu nta arabatemera kwa akaboko kabo kakomeje kugenda kavamo gahoro gahoro hari akaboko kabo kibona muri iyi politiki ya Senegal aho igeza ntabwo kabura abafaransa biriya bihugu babifitemo ingufu yewe tureke na Senegal n'ibi bya Burkina Faso za Mali za Niger n'iki ntaho buriya ikintu cyitwa influence aricyo umukino wa leta akaboko k'umuntu muri mu bintu runaka kugisiba biragoye icya mbere utegeze ko biriya bihugu abantu bitwa ba intellectuel b'abantu bitwa basirimu bajijutse usanga hafi 90% barize mu Faransa iyo kintu nturiye kirakomeye abenshi bafite n'ubwenegihugu bw'u Faransa bihugu n'abantu bakaba abaperezida bafite double nationalité abafaransa bakaba nabo nka Leopold Sédar Senghor wayoboye Senegal bwa mbere yari umufaransa akaba n'umusenegale rero ugasanga abafaransa bafite influence usanga umubano wa gisirikare abasirikare benshi bakomeye usanga bafite n'imitungo mu Faransa barize mu Faransa barakoze za training mu Faransa iyo influence byonyine culturelle tuyite gutyo iyo influence ijyanye n'umuco n'ururimi ubwayira komeye kugira ngo uyikureho mu bantu mu buryo w'igihe gitoya gusa abayobozi bashyashya ba biriya bihugu baragenda bavuga ati no ibintu ntabwo ari byo ubufaransa bwaradukandamije ntabwo tu ariko uko Afurika iyobowe nibyo kwitondera aba bagomba kubishyira mu bwenge kandi bakabigenda mu buhoro ushobora gushaka kubijyamo cyane kubijyamo n'amashagaga menshi n'ubukaka n'ubukana n'iki ahubwo bikarangira nawe bigupfunya kubera iki ubufaransa ni igihugu gikomeye gikize ikindi kuba mu gihugu iwawe nawe ntabwo bimeze neza 100% kuba ejo bakreya opozisiyo ikomeye ikagukuraho mu minota nk'iyo guhumbya biraboroheye n'ubu ngubu ntugire ngo nka za Burkina Faso na za Mali ki umuntu yaba ngo wabigezeho na Guinee niki ariko ntabwo hari cyari kare kuvuga ngo wabigezeho hari cyari kare rwose kare cyane ni byiza ko ingufu za mpatsi ibihugu zigabanuka muri Afurika nawe ndabyishimira ko zigabanuka ariko ni ibintu byo kugendamo n'abandi baperezida batajya hariya ngo batuke abafaransa cyangwa batuke abanyamerika cyangwa batuke abongereza ku karuhanda si uko babyishimiye ni uko bazi ko ari ibintu byo kugendamo gahoro umuntu kuri iyi si y'umuntu akuruta iyo akuruta hari ibyo umukesha no muri diplomasi yawe ukeneye ijwi rye ngakuvugire kuko hari ahagera utagira hari inama ajyamo utajyamo hari ahafatirwa ibyemezo bikomeye kandi nawe bizakugiraho ingaruka wowe utagera ukeneye rero umuntu ufite ububasha uhagera ndetse ni ibintu ntavuga ngo abantu bashobora guhita bavuga ngo abafaransa ngo sefini mugende mwese ntabwo muri bihugu byoroshye kuko ukuntu biriya bihugu ubufaransa bwabifashe nyuma y'ubukoroni na insitutiyo zabo nibo bazi bubakiye ibintu byose hari abantu rero bagitekereza muri uwo mujyo benshi kandi barimwo baracyari mu nzego z'ubuyobozi twibuke ko hariya nubwo bava ngo habaye revolution
tagarwa ngo waje ngo ibyari biriho urasuretse ujugunye mu nyanja wuzanye ibyawo bishyasha oya abo ba general abo ba colonel abo ba sekretari bakuru abo bahoza na ba ministre abo za ambassadori aba professeur ma université bose bize mu Faransa igifaransa n'indi n'urimi hari muri ayo gukora abantu benshi bavuga ku buryo bwose barwisanzuramo abantu sanga abantu iyo tekereje kujya buraya tekereza kujya mu Faransa uko kwa colonize matarma culturellement biracyahari nubwo wabwa wena ngo ubuyobozi bwahindutse haje president utavuga mu Faransa neza ariko mu mitekereze y'abantu ntabwo Faransa babwagiye ntabwo rero na bwa ngo muri Senegal akabwo ku Faransa nikagihari karahari rwose ndetse cyane gusa abagabo yabafaye na Sonko bona abantu bagiye barwanya icyo kintu wati Faransa nta Senegal ntabwo uri umurimo wa Faransa ntagariki yego nibyo kubivuga babisangira n'abanyafrika benshi ariko bakuma kubijyana ndamubwenge gahoro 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 bagenda atarwa ngo uyu munsi tura ifaranga ry'isefa tukuyeho uyu munsi ari gi wagira zane mbibintu ukazanamo amavamuhira menshi n'ubukana bwinshi bintu bikakuranira ahubwo ugatsindwa kwanya kuko uri igihugu biragoye n'indi mujya mubona babishoboye mujye mu salutinga kabisa ntabwo ari ikintu wavuga ngo ushobora kuza ukazana ibintu byose kuko ngo ibintu byose biraho umwaka umwe bikaba bigahita bikunanira ahubwo ugahita useba nabo wasekaga ahubwo bakaba aribo bahinduka bakaguseka. Hari akaboko kabo Bafaransa ubona mu migendekere y'uko amatora yagenze mu gushira myigaragambyo cyangwa iki? Oya, amatora y'uko yagenze ntago navuga ko biri mu nyungu z'u Faransa nibiri mu nyungu z'abasenegare bamwe bashakaga impinduka no ku abasenegare uko bateye amatora yabo uyu munsi ntekereza ko ari ayabo nibo biri mu nyungu zabo pe biri mu nyungu zabo nk'abasenegare ntabwo biri mu nyungu z'u Faransa gusa n'uwajya aho wese kuba yakorana n'u Faransa neza byamufasha of course nuwe ntashyiri imbere cyane icyo kintu cyo kuba umugaragu wa mpasi ibihugu notama ubufaransa ariko aka nanone ntirengegeze gukorana n'ubufaransa gukorana nabwo no kubana nabwo muri diplomasi kabiri imeze neza hagati ya Senegal n'ubufaransa byamufasha cyane mu miyoborere ya Senegal kuruta uko yavuga ngo njyewe c'est fini avec la France c'est fini avec la France Afrique sinzi ko ziri hadikare muri politiki rimwe na rimwe zo guhubuka zishobora kutakugwa neza ariko ubundi bwo uko amatora yagenze navuga ko bitari mu nyungu z'abafaransa rwose nibyo nyine biri muri uwo murongo wo kurwanya icyo kintu cya France Afrique uri muri West Africa n'aya matora nimwo aza kuko urumva batoye abantu yaba Sonko na Faye bahagararaga ahirengeye akavuga ko ibyo bintu bitari byo ko Senegal ni y'abanyafurika ni Afurika ntabwo igomba kuba abarabigaragazaga nabo ntabwo bigeze barya iminwa bavuga ibyo bintu ariko bageze ku butegetsi kuba ba diplomate yego ibitekerezo byabo bikajya imbere ariko bakongera akamenya ko kuyobora igihugu ni diplomasi ntabwo ni ukuzanamo ubwenge ntabwo ari ibingibi umuntu ajya kuri televiziyo ngo avuge ibimuri mu nda byose ntabwo ari byo ntabwo byabafasha. Gaston, umuhango wo kurahira k'umuperezida cyangwa k'umukuru w'igihugu ni umwe mu mihango ireberwamo ububanyi n'amahanga bwe mu gihe kizaza. Hanyuma ni n'umwe mu mihango abantu bareba bakavuga bati kumbe na kanaka kumbe nibunaka. Urebye uriya muhango wo kurahira kwa Diomaye Faye usobanuye iki ugendeye kuri icyo kintu cy'abawitabiriye hanyuma na congratulations yahawe zabize imbere muri Afurika no hakurya yayo. Hanyuma unagaruke kuri iki cyo kuba bano bagabo bo muri za Mali, Burkina Faso na Niger bataragaragayeyo. Ntabwo bahagaragaye ariko wa Guinea hari yego kandi uzi ko basangiye imyumvire kuba umuntu atahagaragara nka perezida byo ntacyo bitwaye ashobora kuba yohereje umuyobozi nawe ukomeye byo hari igihe rimwe na rimwe perezida ashobora kugira impamvu zo kutajya ahantu kohereza uwo bakorana nawe utari mutoya byo nta kibazo cyaba kirimo ahubwo icyo mbona ni uko ntabwo navuga ko ubutegetsi bwa bushyashya muri Senegal budashyikiwe kuko hari abayobozi batari bakeya perezida bo muri West Africa cyane cyane bahurira muri CEDEAO yego
ntekereza ko ntago nabonamo ikintu cyo kuvuga ngo ntagaru ubuyobozi budashyigikiwe gusa nyine bwabaye mu buryo banatamenyereye twe tubimenyereye abayobozi barahira muri stade abandi bari muri sale ubonatena nini cyane ngira ngo ariko ushobora kuba umuco wabo ariko babikora nta ariko urebye ku rwego mpuzamahanga navuga ko njyewe hari abaje kumushyigikira no kumuntu message de felicitation yabonye ntekereza ko nta kibazo kirimo ntabwo mbibonamo ikibazo no kuba basa n'abasangiye imyumvire nawe batari bahari nabyo simbibonamo ikibazo bashobora kuba bari bahagarariwe mu bundi buryo nkabona rero ko ku rwego mpuzamahanga nta bivuga ko wenda ubuyobozi ugiyeho hari ikibazo bufite ubundi haba hakiri kare umuntu agitsinda cyane cyane ko abangaba aba ntago nubundi baje navuga ko baje bashyigikiye Senegal nka Senegal abo ntago ari abantu bavuga ngo umuntu ku giti cye ngo afite za relations zidasanzwe n'abandi bantu ikindi binabaye mu gihe cyihuta cyane bibaye no mu gihe cyihuta cyane amatora campaign mu byumweru bingahe iminsi mike cyane hanyuma amatora kurashyira nabyo aho kanya no gutumira bishobora kuba nabyo byaratunguranye bagatumira abantu babatunguye kuko urabona ni ibintu byose bibaye bikurikiranye wagira ngo Macky Sall yashaka kugira ngo abyikureho byose avuye ati mwakire reka tugane ku musozo aba bagabo barasanganizwa ibihe bibazo ubwo ndavuga guverinoma ya Sonko na presidence ya Faye baraza gusanganirwa n'ibihe bibazo cyane cyane muri jeunesse ya Senegal kukubona hari ibibazo bikomeye cyane by'ubukene ruswa unemployment cyangwa ibibazo by'imirimo baraza kubyitwaramo mu buryo bugendanye na ekonomi ya Senegal cyangwa birasaba ibindi izindi parametre ibibazo bari buhangane nabyo ni ibibazo igihugu cyose Afurika gifite ntabwo ntekereza ko afite ibibazo by'umwihariko bya unemployment by'urubyiruko rudafite akazi byaba gusa ikibazo cyihariye ahubwo ni ikinyine cya diplomasi ahubwo cya France Afrique urebye agace barimo ni nk'ubiri kuri iki gihari iyo ushaka kwitandukanya n'Ubufaransa nicyo kibazo bazahura nacyo cyahari nyine urabona ibihugu byaratangiye byinshi gushaka kwitandukanya n'Ubufaransa nyine nabo urumva bakiye kukinjira bitangira ko nabona ari imitekerereze yabo ariko se muri Senegal abandi bayobozi cyane ko Senegal nyine uko iteye iyo ifite inzego zubatse ukuntu aba ntabwo baje ari le chef militaire bakoze kudeta ngo barempoze ibintu byose naho ibindi by'ubukene ntabwo Senegal nakenye cyane ariko ubukene bwo muri Afurika ntaho butari byo bazabihangana nabyo nk'ibindi bihugu bya Afurika kiza no gushyiraho imirongo ya politiki ihamye no gukoresha ubutunzi bw'igihugu neza wenda ikindi mu bijyanye na ekonomi ni iki cyo kuvuga ngo bakoreho ifaranga rya CFA bakoreshe France Senegalais nacyo bagomba kukitwaramo neza kuko gato gishobora guteza ikibazo gikomeye cyane bakumirwa atari uko nshima gukoresha France CFA ariko buriya impinduka nk'izo zo guhindura ifaranga zo guhindura ni ibintu byo kugendera gahoro abantu abahanga bakabyiga neza naho ubundi gato ushobora gusanga nabo muri kurwanya ariho wategeye noneho ekonomi yanyu ikajya ku butaka kabisa bakayimanyagura kuko aba bazungu ni abahanga kandi sisiteme zacu cyane niyo nk'iya Senegal bayikoreyemo cyane bayimetiriza ari njyewe bayimetiriza kukurusha ku buryo ushatse kubasuzugura no kubereka ko ntacyo bavuze nyine bashobora kuguha isomo ukumirwa ngayo nguko ariko ikibazo ngiyemo binjiye ku butegetsi gihari ni iki kintu nyine cya relation France Afrique Afrique France kiri muri West Africa muri CEDEA cyane cyane ubona navuga ngo ni ikibazo kigezweho muri iki gihe rero kandi nabona iyo mitekerereze yabo nivuga ngo twebwe c'est trop nta bintu by'ubufaransa ariko bazabigendemo mu bwenge muri diplomasi
kugira ngo Senegal igumane ijambo, Senegal igume ifite ingufu, Senegal itere imbere. Hanyuma ikindi ni havutse ikibazo nyine cyo guhangana muri politiki cy'imyuvumbagatanyo, nta kiriya haba habaye ikibazo, ni uko kugarura unité, nubwo yabivuze muri discours ye. Ntekereza ko nacyo agomba kugira kukigarukaho, abantu bagakorera hamwe nk'igihugu kimwe, ntibumve ko twe turi abuyu, twe turi abuyu, twe dutegereje 2029. Iyo abantu bateye gutyo nanone hari igihugu kidatera imbere, kandi buriya habaye ikintu cy'imyivumbagatanyo myinshi cyane. Iyo yabaye kuriya biri no mu nzego zose, tuba twabibonye mu baturage kuriya baba bari mu muhanda biruka, ariko buriya mu nzego zose abantu ntabwo bari hamwe. Nabyo ni ikindi kintu kibareba bagomba bagiye guhangana nacyo, kugira ngo igihugu cyongere kibe igihugu kimwe, bave mu matora bongera kuba igihugu kimwe. Nshima ko bo ntabwo bikaze cyane, babonye ko n'abantu n'amajwi atarangiza kubarwa, abatsinzwe bari batangiye gushimira perezida watsinze, bose bavuga ati nta kibazo nta kibazo nta kibazo, felicitation felicitation. Ni byiza rero bakomeze muri uwo mujyo, kandi aba bagiye ku butegetsi bagarure ubumwe bw'abasenegale, igihugu cyongere kibe kimwe. Iyi minsi baciyemo yari imyivumbagatanyo bahise y'inyuma bubaka igihugu cyabo nk'abasenegale bombi hamwe. Nibyo mbona bibategereje, ariko ibindi n'ibisanzwe. Afurika yo kimwe, ubukene, kubura akazi k'urubyiruko, ibibazo byo guhangana n'abampatsi bihugu, bazabyitwaremo nyine nabo si abana bagiye muri politiki bazi iyo bagiye. Ndizera ko ari naryo somo abantu bakura muri bibaye muri Senegal n'uburyo babisohotsemo. Isomo nuko abantu bagomba kugira ibibazo ko bakabisohokamo nk'abenegihugu, kandi bakabisohokamo gisirimu. Icyo niryo somo. Ikindi kigaragara nuko rwose kihumuriza abanyafurika nuko ibibazo abanyafurika kenshi babamo byo guhanganira ubutegetsi bikaba umwanda gihugu gikacikamo kabiri cyangwa kangahe, igihugu kikanyanyagira, igihugu kikashwanyagurika, ntabwo bikwiye. Kuko nka Senegal itanze urugero, abantu bagomba guhangana muri politiki ariko bakibuka ko bafite igihugu bakakirinda. Ntekereza ko kandi ari icyizere ko n'abandi bataragera aho ngaho igihe kizagera bakahagera, bakaba bashobora kugira competition politique, ariko itavuze ko hazaba ibibazo by'umurengera byatuma abantu bagira aho bafata imbunda bakarasana, bagira aho bakora amakudeta, bituma abantu bagira aho bagira gute. Senegal tubereye urugero, kandi ntekereza ko hari n'ibindi bihugu bya Afurika byagiye bibera bitanga urugero. Icyizere kirahari ko abantu bazagera aho, wenda generation zikiri ntoya, urubyiruko, abantu batoya bajye babyigiraho nka biriya, babisome, babirebe, bavuge ati ariko se ibi bintu kuki ahandi bitaba, kuki ahandi twumva ari ukurinda kuza gufashwa na misiyo zabo z'amahoro, kuki abandi bagomba kuza kungwa n'abandi bantu. Abasenegali buriya baba bagaragaje ko abanyafurika birashoboka ko bashobora gukora politiki, kandi bakabana mu gihugu, ibintu byabo bakabitunganya kandi bikarangira mu mahoro. Nubwo nabo yego haciyeho akantu katari keza, ariko nibura barahasohotse kandi barahisohoye bo nk'abasenegali. Yego Gaston Munyabugingo, ndagushimiye cyane ku bw'ikiganiro uduhaye kuri telefone. Yego murakoze cyane Jado. Yego murakoze, dushimire n'abari badukurikiye. Sawa. Murabibona, murabizi, mugacece. Uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu. Ntabwo akenshi tekuye ivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare.